tenga su voz de barausanze Nichicharu tagufatanya hakurukuri bambe Mumubano abanu Turashuje mwese abahisemo kumva radio inyabutatu uyu munsi tubamenyesha ko radio inyabutatu ari ijwi ry'ihuriro ry'inyabutatu RPRK riharanira igeragezwa ry'ubwami bugenewe gutegeka ishinga mu Rwanda radio inyabutatu yumvikana kuri shortwave ku murongo w'ibihumbi 17,500 kHz muri bandi ya 16 radio inyabutatu yumvikana none kuri internet amasaha 28:28 n'ukwandika gusa umurandasi wa www.radioinyabutatu.com ugahita wumva radio kuri internet radio inyabutatu nanone yumvikana kuri Facebook yayo yitwa radio inyabutatu umuntu wese uri ku Facebook ashobora kwandikamo ijambo radio inyabutatu igahita iza ibumoso bwe hejuru haraho harahanditse ngo listen to radio inyabutatu iyo ni application ya radio itwikandaho rimwe gusa ugahita kwicana radio kuri Facebook radio ku Facebook ushobora kuyumva kuri telefone igendanwa yariyo yose ifa kuba ifite Facebook nanone radio inyabutatu yumvikana ku matelefoni atishyurwa ku bantu bari mu bihugu by'Uburayi nka Amerika nka Canada nka Bufaransa nk'Ubwongereza n'Ububiligi batelefona ku matelefoni akurikira telefoni ya mbere ni +44 33 00 10 38 98 telefoni ya kabiri ni +1 712 1832 1597 iyo uhamagaye kuri mirongo uri muri ibi bihugu bivuzwe haruguru nta mafaranga wishyura iyo uhamagayeho uri mu bindi bihugu bitandukanye baguca amafaranga nanone tubibutse ko radio inyabutatu ifite applications ushyira muri telefoni ukumva radio inyabutatu ifite icon muri telefoni yawe kugira ngo ubashe gushyira radio inyabutatu muri telefoni yawe ujya kuri site inyabutatu harahanditse gahunda za radio inyabutatu harimo ibara ry'umuhondo uhita usoma amabwiriza y'uburyo ushyira radio kuri telefoni yawe nk'uko rero biteganyijwe uyu munsi turabagezaho ikiganiro gifite insanganyamatsiko igira iti abanyapolitike bikuremo rwose ko hari umuntu n'umwe muri bo ushobora kuba umuti w'ibibazo by'u Rwanda muri ikiganiro muri kumwe nanjye Jackson Munyeragwe n'umuyobozi mukuru w'ihuriro ry'inyabutatu RPRK ariwe uzwi nka chairman bwana Joseph Mutarambirwa ushobora gusuza abumva radio inyabutatu bwana Joseph Mutarambirwa banyarwanda kazi ndabashuhuje mwese kandi ndabashimira ko mwahisemo kuza kumva radio inyabutatu ubwo mugire umugisha w'Imana urakoze cyane bwana Joseph Mutarambirwa niki wateguriye abumva radio inyabutatu kuri insanganyamatsiko y'uyu munsi icyo nabateguriye mbere yo kukivuga bya nyabyo hari ibintu bimwe nashaka kugira ngo nibutse abanyarwanda ni uko mu Bushinwa hagiye kuba amahinduka Mao Tse-tung ngo amaze gupfa kugira ngo binjire muri sisitemu ya kapitalisme babashe gucuruzanya hamwe n'andi mahanga bave mu bintu by'ubwihunge habanje kuba ikintu kimeze nka demokarasi basanga hari ahantu hari urukuta muri kapitali yabo mu mujyi mukuru urwo rukuta abantu bakaza bagasigaho ubutumwa bwabo bakandikaho udupapuro bakaza bakadusiga kuri urwo rukuta abantu bakaza bakadusoma utwo dupapuro noneho nabo bagashyiraho ubundi butumwa bwabo cyangwa ibitekerezo byabo ku byo batekereza ku gihugu cyabo
kuburyo rero demokarasi usanga yavutse icyo bese urukuta barwitaga ngo ni urukuta rwa demokarasi. Ubundi nanone iyo urebye n'ukuntu byagenze muri Burkina Faso, tuzi yuko habaye imyigaragambyo, ariko abanyarwanda muri rusange ntabwo leta y'igitugu yaretse bamenye ukuntu byagenze muri Burkina Faso n'ukuntu birimo kugenda muri iki gihe. Umuperezida wabo yashatse gutobatoba itegeko nshinga kugira ngo abone uko yigumira ku butegetsi, mbese atazanabuvaho, azajya ahora yiyamamaza buri gihe, ariko abaturage batabishaka. Noneho baragenda barigaragambya, bamaze kwigaragambya avaho arahunga ajya mu kindi gihugu, hanyuma abasirikare baragenda batoramo umukuru umwe muri bo ngo azabe umukuru w'igihugu asimbura uwundi nawe wari umusirikare wari umaze guhunga. Ariko abaturage baranga barahaguruka baravuga bati ntabwo dushaka gutegekwa n'abasirikare, abasirikare bafite ibyo bashinzwe nibabisubize undi muntu utari umusirikare, ahubwo n'umwami uba muri icyo gihugu, umwami w'abami wa utegeka intumwa z'abantu bo mu bwoko bw'abamosi ari nabo benshi aho ngaho muri Burkina Faso nawe yabigizemo uruhare. Ikigaragara rero ni uko abo baturage kujya muri iyo myigaragambyo yose bari bafite ahantu bahurira, nk'uko hariya mu Bushinwa uko nabivuze hari urwo rukuta rwa demokarasi. Abo baturage bo muri Burkina Faso nabo baragiye bahurira ahantu niba ari Place de l'Independance sinibuka neza uko yitwa, ariko hari ahantu bagiye bagahurira ari za miliyoni na za miliyoni na za miliyoni, bakavuga bati ntabwo dushaka ubutegetsi bwa gisirikari, ntabwo dushaka akaduruvayo, turashaka ibintu bikoze mu mucyo, turashaka ibintu bimeze neza kandi twishimiye, kandi ubungubu babigezeho kubera ko umusirikari wari washyizweho wari wasimbuye uwagiye wiyemeye ko ubutegetsi agomba kubusubiza abatari abasirikare. Impamvu rero mbabwiye inkuru ni uko kugira ngo natwe ibintu bizatungane bimere neza, tugomba kugira ahantu duhurira abanyarwanda twese, kuko niba buri wese agumye mu rugo rwe mu nzu ye ku musozi we, ntitugire ahantu tugenda ngo duhurire turi ikivunge tuvuge duti turashaka ko ibintu bihinduka, turashaka ibi n'ibi n'ibi, abantu ngo twahurire urumva ko bizatugora cyane. Niyo mpamvu rero njyewe ndababwira nti byiza ni uko mwebwe munyumva twagenda tugahurira ahantu hameze nka stade Amahoro, ariko ku buryo bw'ikoranabuhanga, ku buryo bwa interineti, tukavuga duti reka tugende duhurire kuri Facebook ya radiyo Inyarutatu, iyo Facebook tugende tusigeho mesaje zacu abandi banyarwanda baze kuzireba bazisome bashyireho ibitekerezo byabo, bityo dukomeze kugaburirana ibitekerezo bya demokarasi n'ubutegetsi dushaka. Tugomba kugira ahantu duhurira abanyarwanda rero mu gihe batarahabona, mu gihe bagicibwamo ibice bice, urumva ko turakiriza umurindi ingoma y'igitugu. Nitubonera aho hantu duhurira kandi harahari, nitugende tuhahurire dushyireho ibitekerezo byacu abandi banyarwanda babimenye, bityo inzira zigende neza. Iyo ntuza iyo Facebook radiyo Inyabutatu itubere nka stade Amahoro, tugenda tugahuriraho tukaganira, buri munyarwanda wese agashyiraho ibitekerezo bye, ushatse kugira icyo amenya ibintu byahindutse akagenda akajya aho hantu tukahahurira, hakaba nka Place de l'Independance, Place de la Democratie, abanyarwanda bagenda bakahahurira. Iyo ngiyo rero ni ubutumire nari mbahaye kugira ngo mumenye ko aho hantu hahari, ko kandi buri wese inzugi zifunguye ashobora kugenda akinjiramo agashyiraho ibitekerezo bye, nk'uko Washinwa bari bafite urwo rukuta rwa demokarasi, nk'uko muri Burkina Faso nabo bari bafite ahantu bahurira. Ubyerekeye rero ibiri na byihuza by'uko abanyapolitike muri iki gihe buri wese agenda avuga ati yewe nshobora kuza nkaba umuti w'u Rwanda, nshobora kuza ibibazo nkabikemura, biriya bibazo kuri jyewe nta tamiro, mfite umuti rwose kandi nta wundi muti wundi, ni jyewe ndi umuti.
ibyo ngibyo tumaze kubona ko atari byo kandi si natwe twenyine tubivuga kuko na perezida wa Amerika w'igihugu cya Amerika Etazuni yarabivuze agira inama Abanyafurika bari bo muri Ghana avuga ati Afurika ntabwo ikeneye ibigirwamana Afurika ntabwo ikeneye abiyipishi Afurika ikeneye imitegekere myiza icyo bitaga strong institution ni ukuvuga institutions zigenga no kuvuga amashaka yigenga no kuvuga ubutangazamakuru ryigenga no kuvuga amakompanyi yigenga ndetse abantu bakabahuka rwose bagakora mu mutekano usensuye ibyo ngibyo nibyo dukeneye naho kugenda uzana izina rya buri muntu ngo turuye n'uyu ngo turuye n'uyu ngo niwe uzadukiza ntabwo ari byo twakomeje kwivuga kenshi tuvuga duti niba ugiye ugakuraho Kagame ugasubizaho undi muntu nawe kandi ukamubwira uti ugende ubikore ibyo wishakiye utamuhaye gahunda y'uko ukuntu agomba kubigenza azagenda akore kuko ibyo yishakiye aturase atugira abacakara ntabwo ikizamuzamo mbere ari ukuvuga ngo banyarwanda nimushyire mwizane nimugire amahoro nimugire ituze we azashaka gukomeza uwo mwanya ngo awuhundire atawumvaho no kugira ngo atawumvaho atangire kuduca mu bicaro mu bice bike ibyo ngibyo nibyo twiboneye niko byagenze mu mateka y'u Rwanda abanyarwanda ukabacamo ibicaro bice noneho tukabaryanisha hanyuma wowe ugasigara wigaramiye hariya witungiye bya mirenge ku ntenyo uburyo ibyo bintu bigomba kuvaho rwose ubundi ugasanga abicanyi baragenda bakica bakatubeshya ngo Rwigema niwe kibazo ngo Fred Rwigema Major General yisa Fred Rwigema ngo apfuye ngo ibibazo byacu ngo byagabanuka bakamuhitana ubwo ni bamaze kumuhitana bati noneho uriya bayingana na Bunyenyezi baramutse bapfuye na none umenya ibibazo byacu byagabanuka byavaho rwose ubwo bakamuhitana ariko ikibazo bikagumaho ngaho noneho bakavuga bati yewe ni Habyarimana Habyarimana ubwo bakaba baramwishe bati ubwo Habyarimana apfuye ibindi bibazo bizagabanuka aza jenoside niba ibibazo bizagabanuka ibibazo ntibiveho bati yewe noneho ntabwo ari ibyo nuri gasore ndashonga narize nde aho naho bakabica ibibazo ntibiragire aho ngaho bati niba ari abasenyeri bo bagatolika aho naho bakabica abandi batatu baguye igakuraza ubundi bati ni musenyeri fokasi ni kugize ugasanga ibintu bigakomeza gutyo ubundi bati ni abudururize bize cyangwa bati ni Professor Alexandre Kimenyi bagakomeza bakica bibwira ngo abo bantu ngo ni baramutse bapfuye umuntu nka Colonel Patrick Karegeya ngo ni aramutse apfuye ibibazo nabyo bizapfa ngo noneho tutubona amahoro ku buryo ibyo barimo rero ni ibintu byo kugenda bica abantu babagabanya mu bice ngo niko ngo niwo muti wo kuvanaho ibibazo by'u Rwanda rero tumaze kubona ko atari byo abantu ntabwo ari umuti w'ikibazo cy'u Rwanda ikibazo barakizi nuko bakirengagiza bakibona ikibazo ni imitegekere myiza ibihugu byateye imbere biriya bihugu by'i Burayi byose biri mu mpuza biri by'i Burayi ndavuga nk'abariya bavuga ngo nawe muri West ni ukuvuga Ubufaransa ni ukuvuga Ubwongereza ni ukuvuga Amerika na za Canada ni ukuvuga Ababiligi n'Abasuwedi abo bose bateye imbere bari mu mudendezo bamerewe neza kubera ko bafite imitegekere myiza imitegekere myiza rero niyo dushaka ko ibaho kandi buri munyarwanda agomba kumva ko u Rwanda ruruta umunyarwanda uwo ari we wese ko icyiza ari uguharanira inyungu rusange z'abanyarwanda twese umunyarwanda azabona umunezero azabaho neza ari uko twese ibyo bintu tumaze kubyumva naho buri wese nagenda yikururira buri wese atagenda yikwegera mu bwibone bwe mu bwirate bwe mu ndani nize nta kizakorwa tuzahora muri kariya kaduruvayo umuntu ugenda akigira hariya mu bushorishori akavuga ati nagiye mutangizeho nagiye ku ngufu kubera imbunda none ntabwo nzahava uwo uzakopfora nzamumena umutwe ibyo rero nibyo dushaka kubivaho kugira ngo biveho tugomba gukurikiza inzira
n'abandi nabo bagibanira uko birana byo by'igituguno kuza gufata abaturage ukabakoresha ibyamfura mbi kugira ngo wirire mu munezero nabyo hari ahandi byabaye ariko kugira ngo bihagarare haba hariya muri Amerika Latine haba no mu murazi bariya ba Porpoti n'abandi kugira ngo bihagarare nuko abaturage bahaguruka bakumva ko igihugu ari icyabo bakumva ko inyungu rusange za buri muntu arizo zigomba gushakwa kumva ko agomba kujyaho amategeko aboneye mbese imitegekere myiza ko ariyo igomba gushakwa aho kugira ngo bari gushaka amazina y'abantu abantu baza batanahawe na gahunda y'ibintu bigomba gukorwa ibyo rero ni ibintu bigomba tugomba kwishyira mu mutwe rwose nk'ababiligi muzi ko harimo abaframa harimo n'abawaro abo ngabo na ntuzo n'amoko akomeye ahari ariko hari n'abandi bavuga ikidage abo babiligi baragiye bamaze kubona independansi yabo barumvikana baravuga bati turashaka ubwami ibyo bintu ntibabyemeranyaho rwose bamara igihe kirekire bashaka umwami ariko ubwami barabwemeje ko buzagaruka ibyo natwe niko tubishaka turashaka ko tubanza kumvikana tukareba ubwo bwami bwemewe umwami tukavuga duti ni umuntu uzaba wicaye aho ngaho ari ikimenyetso cy'ubumwe bwacu atari umuntu uza kuza kudushyira ku ngoyi azaba ari umwami w'icyubahiro gusa mbese twanavuze tuti mu Rwanda akabyina k'akabyiniriro ko kuvuga ngo ni nta makemwa ni ukuvuga ko ari umuntu rwose abanyarwanda bose bibonamo nta kintu kinenge na busa bamubonamo ari ukuntu yakira abantu ari ukuntu abanye n'abanyarwanda ari ukuntu abaho urugero rwiza rwo gukundana no gukunda igihugu cyabo no kugira ingeso nziza ibyo byose akaba ari ibintu bimuranga nta kintu rwose afite cyo gukoresha igitugu gukoresha iterabwoba no kugundira ibintu ahubwo icyiza akorera abanyarwanda ibyo twarabivuze kenshi urumva ko ni bya Bubiligi bakoze n'abanyarwanda batubanjirije mbere bariho kutubivuga za Radere na za Prosoma na za Renari n'icya hose bashakaga ubwami bugenda ku itegeko nshinga bashaka ko umukuru w'igihugu mbese amere nk'uwo mu Bubiligi kuko bari bamaze imyaka n'akaka barakoronizwa n'Ababiligi babona ukuntu abadepite b'Ababiligi baza mu Rwanda kuza kureba uko ibintu byifashe basanga bitameze neza bakajya mu nteko bakabivuga bati ibintu bikwiye gukosorwa ibintu bikwiye kugenda gutyo kuko urumva icyo gihe u Rwanda rwari rumeze nk'aho nubwo rwari mu bukoloni ariko hejuru y'ibyo byose hari hari demokarasi Ababiligi bari bafite abasenateri n'abadepite bagenda bakareba ibyo icyo gihugu cyabo gikora byose abaturage bakaba ari bo baza bakavuga bati ibintu ntabwo dushaka ko umuntu agenda ngo ajye hariya mu Rwanda cyangwa mu Burundi ngo ajye kumarira abantu kuri icumu uko yishakiye rero dufite demokarasi kandi kiriya gihugu tugishinzwe urumva ko nuko ibintu byari biteye niyo mpamvu rero n'abanyarwanda bo muri za 59 nabo bavugaga bati ntihabeho ikintu kimeze kuriya cy'uko umutegetsi aba umuntu witwararika imibereho myiza y'abaturage ibyo rero nibyo dushaka kugira ngo dukomeze tubishimangire bityo mu banyarwanda habeho revolisiyo y'amahoro mu mahoro amaraso y'abanyarwanda yamenetse n'iminsi cyane ntabwo dushyigikiye kongera kumena amaraso y'intuza y'abanyarwanda ikindi umuntu yagarukaho ni uko ku bantu bamenye amaraso y'abanyarwanda kumenya ko muri iyo bibiliya inkuru ya Gahini na Abeli ukuntu Gahini yaje guhanwa iya mana yamuhaye kiriya gihano ntabwo iriya mana ihinduka iriya mana ihora ari imwe uko yari imeze icyo gihe ni nako imeze ubu ngubu nta kiyongeraho kuri iyo mana nta kigabanuka kuri iriya mana iriya mana ihora imeze kuriya abo bantu izababaza ukuntu bagiye kwica abandi nta kuko na Gahini yari azi iramubwira iti wakoze amarorerwa wishe mwene nyoko wishe murumuna wawe undi akagera no kubihakana no kwigira nyoni nyinshi no kwitera hejuru ariko Imana yamubwira iti ibyo wakoze ni amarorerwa amaraso ya murumuna wawe aransaba kuza kukubaza impamvu wabikoze n'abandi rero nabo ni uko Imana turayizeye n'ubu ngubu niyo iturinda
aho turi hose abanzi baduhiga bagira gute Imana ni utwirinda ni nayo tuvuga duti byose byose Imana irabireba kandi izi ukuntu izabigenza niyo twizigiye ku buryo rero abo bantu si urundi rwango si ibindi biki turavuga duti niba uje ukavugisha ukuri ukavuga uko ibintu byagenze byibuze utubwire n'abanyarwanda bamenye ukuri tugendere mu kuri tugendere mu mucyo twe kuzagira undi munyarwanda ugwirirwa n'ari amarorerwa amarorerwa ahagarare ku mashyaka rero ari aha hanze buri wese aca ahangaha akavuga ngo njyewe ngeze hariya mu bushorishori nazana amahoro mu Rwanda n'amashyaka amwe ari mu gihugu yigize za kagarara afata abanyarwanda nabi ibyo byose urumva ko ni ibibazo bitureba ariko mu Rwanda rero ugomba gukarura amaso ugomba guhaguruka ugomba gukanguka ukwitonda ukareba ukavuga uti uriya muntu udahuza abanyarwanda uhamagaza ikaba ishyaka rikaba iry'abahutu gusa cyangwa rikaba iry'abatutsi gusa cyangwa iry'abatwa nidukomeza gucika mu bice tuzagera hehe ugomba kureba amashyaka ukitonda ukayashyira ku munzani ishyaka ribindi nuribona ryica abanyarwanda rimwe n'amaraso rikunda kumena amaraso y'abanyarwanda iryo shyaka ugomba kurivamo ugomba kuritera umugongo mbese nk'iyo umukobwa n'umuhungu bari mu bintu bya fiyansayi bakundana hanyuma akazaza nk'ikintu uko niko numvise umwe mu bantu ntangaha yigisha hanyuma akazavamo ikintu ukabona umuhungu arimo kuvugisha abandi bakobwa cyangwa ukabona umukobwa arimo kuvugisha abandi bahungu noneho ubwo ukabyibonera rwose ubigenzute ikintu cyangwa urubanza gukora urabanza telefone ukayikuraho uhamagara ntumusubize ubundi ushaka gushaka akakubura wanashaka ari byo telefone ukajya kuyihindura nyuma ukajya kuzihindura kuko uba udashaka kongera kumwumva wamuteye umugongo ikindi ukora uragenda ugafata amafoto ye ukayatwika ya mafoto mwari mwarifatanije ukayatwika rwose ntuzongere ntihazagire n'umuntu uyasanga mu nzu yawe ubundi ugafata amabaruwa yagiye akwandikira ayo mabaruwa ugatwika uko ntushaka no kuyabona ayo mabaruwa arakwibutsa ibintu bibi arakwibutsa ukuntu wari waribeshye ukuntu wakoze amakosa kujya kugira icyizere umuntu umeze gutyo ubundi ugafata imyenda niba hari umwenda yakuguriye umwenda ukawutabagura ukawuta cyangwa se ukawuha abandi bantu ngo nibijyane nubwo batagutiye hafi aho ngaho ngo utazahura nabo bawambaye ku buryo rero niba ari uko nk'uko ubigenza kugira ngo uwo muntu utazongera no kumwibuka aho ugafata niba ari n'agaheta yaguhaye ukagata mu kuzimu cyangwa ukanakamuterera mu maso ubwo udashaka kongera kureba ibintu yagukoreye ayo mashyaka nayo ni ugomba kuyagenza ugomba kuyatera umugongo amashyaka aza kudutera ibyago aza kuduteza ibibice bice n'amakimbirane n'umwuka mubi mu banyarwanda umunyarwanda wowe ugomba kuyareba ukayamenya ukavuga uti ririya shyaka nimbe no mu mutima wanjye sindishaka sinshaka no kubona umuntu ikintu kirinyibutsa kuko ni ishyaka ririmo gusenya u Rwanda ibyo bintu ukabimenya arimo gusenya n'abanyarwanda ni ishyaka ryuzuyeho amaraso y'abanyarwanda izindi zihita amaraso y'abanyarwanda n'inzirakarengane uti njyewe ndishaka ndariretse n'ibyo nta bindi nta n'aho ushaka guhurira naryo ibyo ukabimenya ikindi ndashaka kugira ngo nongereho ni uko ibintu ugiye kumuvana umwe wacu Jackson aza kuza kubivuga cyane ni uko ubu ngubu hariho kampanye yo gushaka kuvuga ngo urubyiruko rw'u Rwanda ngo rujye kwiyandikisha mu bintu bya gisirikare ibyo umuvandimwe Jackson araza kubibabwira nyine mu magambo arambuye nyine wicyo nabivugaho ni uko niba uteye intambwe ukajya kwinjira mu gisirikare ari amayeri yose bakoresheje ari ibizami ari ukubwira ngo bazajya baguha imishahara ngo bazajya bagira gute icyo kintu ugomba kumenya ko igihe wateye intambwe ukinjiramo uba wabaye umucakara w'icyo gisirikare wabaye umucakara w'umukuru w'abasirikare ntabwo ukiri wowe wabaye umuntu wabo
bagukoresha nk'ukoresha ingorofani kandi nuko nk'uko ibintu biteye iyo mishahara bakubwiye bashobora no kutayiguha uba kibabwiye wowe bagukoresha mu nyungu zabo nta nubwo umuntu yavuga ngo ni igisirikare cy'u Rwanda n'abasirikare b'umuntu umwe b'umuntu umwe nubwo bahemba n'u Rwanda ariko n'abasirikare be abakoresha icyo yishakiye buryo rero kubera ukuntu biteye uzavuga ngo niwe muti nta muti urimo naramuka bivuze naramuka ashatse no kubyerekana ashatse no kuhingutsa ikintu kijya kumera gutyo uzajya uhita umusiba umusire uwo ni umubeshye umuntu umwe ushaka kuzuza imifuka ye abantu bameze gutyo twarababonye n'ubu bicaye i Kigali urabazi ese umerewe neza umuntu wicara aho ngaho akagushyira ku nkeke akakubuza amahoro akirirwa guhiga akirirwa gushaka kugukoresha ngo kubera ingufu ze kubera inyungu ze yishakira aho bwite adashaka inyungu z'abanyarwanda adashaka inyungu z'urubyaro rw'u Rwanda adashaka u Rwanda rwiza rw'ejo uwo nguwo turabazi tuzi ukuntu bameze nibo bireba nibo bareba inyungu zabo ubundi ntacyo bitayeho umuntu umeze nkawe ku munyarwanda nkanjye nkawe u Rwanda rwuhiye ruri hariya ntabwo bitayeho yitaye ku nyungu ze abo rero ugomba guhita ubasiba mu mutima wawe ukabasiba no ku rupapuro utamera nka wa mukobwa cyangwa wa muhungu twavuze watandukanye na fiance we ni ukumwigizayo ugashaka ahandi ni uku nguko bimeze Yeah, murakoze cyane Bwana Joseph Mutarambirwa. Nongeye nibutse abumva radio Inyabutatu ko Bwana Joseph Mutarambirwa ariwe muyobozi w'ihoro ry'Inyabutatu RPRK riharanira igeragezwa ry'ubwami bugiye na Itegeko Nshinga. Tukaba turi kumwe rero mu kiganiro ubunonaha kuri radio Inyabutatu kugira ngo turusheho gukangurira abanyarwanda no kubamenyesha uko bagomba kwifata muri ibihe bikomeye byo barimo kuba bayobowe mu buryo bw'igitugu kuba bayobowe n'agatsiko k'abicanyi kabasanga hirya no hino imihanda yose kakabica kakabatsemba kakabashimuta nk'uko tugiye kubibaganiriza harunyibukije hano ati wibutse abanyarwanda ko ihoro ry'Inyabutatu riharanira ubwami bugenewe Itegeko Nshinga hifashishijwe regency hifashishijwe urwego rwa regency iki ni ikintu gikomeye cyane biragaragarira buri munyarwanda wese yuko ihoro ry'Inyabutatu rikize imbere inzego zikomeye mu gihugu kandi zigenga aho gushyira imbere umuntu uwo ari we wese ku giti cye ni nayo mpamvu tuvuga ko binazwi ko iyo riharanira sisiteme y'ubwami bugenewe Itegeko Nshinga hifashishijwe urwego rwa regency rwo ruzicara umwanya w'umukuru w'akaba umukuru w'igihugu kugeza umukuru w'igihugu igihe azabonekera w'icyubahiro ariwe uzaba umwami ni ukuvuga ngo ikihutirwa iyo rinyaro turishyize imbere ntabwo ari umwami ntagaruza premier ministry ntagaruza uministry runaka cyangwa se uzaba umudepite cyangwa se umuyobozi w'akarere cyangwa se burugumesi cyangwa iki icyo rishyize imbere ni system y'imiyoborere y'ubwami bugendera ku Itegeko Nshinga hifashishijwe urwego rwa regency ni mu rwego rero dusubiye inyuma nayo manshimiye umuyobozi w'ihuriro Bwana Joseph Mutarambirwa ibitekerezo byiza abagejejeho mwese umva radio Inyabutatu mbibutse ko turimo kubaganira ku nsanganyamatsiko igira iti abanyepolitike bikuremo rwose ko hari umuntu n'umwe muri bo ushobora kuba umuti w'ibibazo by'u Rwanda hano tumaze igihe tubyigisha ariko katwongeye tubishimangire iyo tuvuga umuntu nta mu Rwanda abantu bose bajya muri politiki bagamije kugira ngo babe bihangange bakora amateka bitwe ko bigeze kubaho bica bagakiza nk'uko Perezida Kagame mbese ameze ubu
kuburyo we adatinya no kujya manama iyo kamaze imisa zenguruka igihugu a promoting afite slogan cyangwa se afite ijambo yashyize imbere abwira abantu ngo tugomba kurinda ngo ibyo twagezeho ngo ntidusubire inyuma mateka ngo ya za 94 ngo twiteguye abazaho ngo umutekano w'igihugu ku buryo bizabasaba ikiguzi gihenze akavuga ati kwa tatinye n'ubushize munama yari arimo majyaruguru aho agize ati ngo baravuga ngo turabafata ngo tukabafunga ngo noneho baraza kubona nibindi ngo kuburyo ngo tuzatubica kumanywa ihango aho baje kwica minsi yakurikiye umuyobozi cyangwa executive w'umurenge niba ubanzero wa cyungo niba nibuka neza gutyo. So icyo dushaka kuvuga ni iki? None icyo nabibutsa nko mu Mutara Perezida Kagame nanone yaricaye aganiriza abantu aravugira ati abo bavuga ngo baracuruza abana ngo ibyo kubafunga ngo ntacyo bivuze ngo turaza kubakorera ibindi bintu ngo bituma n'ababitekereza babizinukwa. Mu by'ukuri nta muntu n'umwe utakwishimira ko umuco wo kudahana urwanywa abantu bagomba guhanwa, ariko ntabwo perezida agomba guhoza mu kanwa ijambo ryo guca imitwe y'abanyagihugu yitwaje ibyaha runaka ariko bakabikoresha mu kwica abo yumva ko bafite ibitekerezo bitandukanye n'ibye. Hano nayo mbibutse ko mu gihugu cy'u Rwanda nta tegeko nta gihano cyo kwica kiriho ubu ngubu, ntabwo cyemewe. Birabaje kujya mu perezida wa Repubulika ahoze mu kanwa ke kwica abishishikariza buri wese nk'uko yanabigenje igihe yari amaze kwica Karegeya, agasumya akavuga ati murahakana ko atari mwebwe, atahubwo iba mwari mwebwe, ati nta kindi. You know, icyo nshaka kuvuga ni uko igihugu cyacu dukurikije insanganyamatsiko ntabwo gikeneye umuntu w'igihangange nk'uko Bwana Joseph Mutarugwa yavuze, gikeneye inzego zituma abantu baba intagondwa, baba bateye gute mu myifatire yabo bagondwa na sisiteme y'imiyoborere. Nagiye mbwire abanyarwanda yuko ntago umuntu kuba umunyagitugu akenshi abiterwa n'impamvu nyinshi, hari ukuba ari kamere ye, hari no kuba yifitiye icyo twita complex, ni ukuvuga ngo yumva afite ikintu, yumva ko abantu batamwubaha abaye ababwira ukuri gusa anabigisha, ahubwo akumva yuko bamwubaha kumva n'icyo avuga abaye abahutaje. Iyo niyo kategori ya Perezida Kagame, yemera yuko umuntu yamwumva ari uko amuteye ubwoba. Ni uko nguko twabanye nawe kuva mu ishyamba. So icyo nshaka kuvuga no kindi, dufite amateka akomeye. Ubwo narindi kuri Perezida Kagame wenda, kuko igitugu cye ntabwo gitangiriye aho abereye perezida, cyatangiye kuva turi mu struggle muri za 90s, muri za 90s, aho yicaga abantu akica abamuruta, akica n'abaruta abasirikare, akica abantu bose abona yuko bafitanye isano na Fred Rwigema cyangwa se ari inshuti ze, bamukundaga bakamuvuga yaranapfuye, let Fred Rwigema. So yarabikomeje niko byagenze ageze no kuri leta no muri leta. Hano yashaka kugira ngo abigihanganye icyo ari cyo, uvuga ngo ari cyo ari cyo kubera amaraso y'inzirakarengane yamennye abagore benshi bagize abapfakazi zica abagabo babo ku nyungu zo kugira ngo abe icyo ari cyo. Abantu bose bagize ibikange, igihugu cyacu kirangwamo urwikekwe,
uno ne turufu yazamuye ni nivuga iti abahutu basaba batutsi imbabazi binyuze muri gahunda ya Ndi Umunyarwanda yuko genocide yakorewe abatutsi yakozwe n'abahutu kandi azi neza ko yakozwe n'icyo gito cy'abamwe mu bahutu bari mutwe interahamwe ndetse twatanze na proof na evidence zitandukanye z'ukuntu nawe ubwe Kagame yohereje ingabo z'inkotanyi zitandukanye zimwe zino mbamurindaga zigacengeya mu ntera mu gufatanya nazo kwica abatutsi ariko ntashobora kuvayo ngo atange urugero rwiza rwo gusaba imbabazi abacika cumu ahubwo asaba yuko ategeka yuko abahutu ari bagomba gusaba imbabazi abatutsi so icyo cyoba urwikekwe nirwo we yumva ko yakubahirwamo kubera kumutinya noneho dusubire ku nsanganyamatsiko yacu twabivuze kera ko ikibazo muri za 59 ntabwo mu byukuri twavuga ko cyari umukuru w'igihugu runaka yaba umwami yaba perezida Kayibanda Habyarimana n'andi cyari sisteme y'imiyoborere twatanze urugero sisteme y'imiyoborere y'ubwami absolute ko y'ubwayo yari poison ku banyarwanda sisteme y'ubwami bwa kera bwo twita ubwami absolute bwatumaga umwami yica agakiza bwatumaga aba umunyagitugu bwatumaga igihugu cyorwa n'agatsiko katazwi n'abaturage kabiru bwatumaga igihugu cyoborwa mu buryo bw'umwijima babwirwa ibitangaza yuko ari Karinga iyobora igihugu Karinga ari ibitangaza yuko mbese banagaragaza ko n'umwami ubwe avukana imbuto ariko mu by'ukuri byose bizwi neza ko iyo sisteme y'ubwami bwa kera yatumaga igihugu cyoborwa mu buryo bw'umwijima kandi cyoboroye ku kinyoma niyo mpamvu muri muhori nyabatatu RPRK tutemera ubwami bwa kera ubwami abisoli ariyo mpamvu duharana na sisteme y'ubwami buvuguruye ubwami bugena gutegeka kushinga aho umwami abari uw'icyubahiro gusa aba ceremonial nuvuga ngo aba ceremonial leader nuvuga ngo nta byemezo afata mu gihugu nta nubwo ayobora igihugu igihugu kiyoborwa na premier ministry watowe n'abaturage kubwiganze waturutse uturuka mu ishyaka runaka kikayoborwa na province na gouvernement kikayoborwa n'inteko ishinga amategeko n'urwego rw'ubutabera izo nzego zikaba zigenga uko ari eshatu mu gihugu arizo nkingi ya mwamba z'igihugu ari nayo mpamvu nanone dusubiye inyuma tutemera Repubulika mu gihe ubwami bwa kera bwabayemo ubuhake bukabamo uburetwa bukabamo ni ukuvuga ibiboko 8 nubwo byazanywe n'abakoloni ariko byabayeho ku ngoma ya cyami bukabamo ibintu byo kunena n'ibintu by'ubuzu n'udutsiko ni nako byagenze muri Repubulika nabwo Repubulika yaje ituma mu by'ukuri icyatandukanyije Repubulika n'ubwami nuko waje kuba umukuru w'igihugu muri Repubulika yabi ya mbere ya kabiri niriho ubu nuko abakuru b'igihugu bitwa perezida bari akabaritwaga abami ariko imimerere n'imwe nubwo Repubulika yaciye agahigo kuko yamenesha abanyagihugu b'abatutsi muri 59 muri 63 ikamenesha abahutu muri 94 na n'ubu bagihunga urusorongo yewe abanyagihugu bagatwikirwa muri za 59 bakicwa muri 94 muri 94 bigacikaho abahutu bakicwa abatutsi bakicwa bakicwa ruvunga nzoka bakamenesha igihugu cyabo iyo ni Repubulika noneho ikanatuma umukuru w'igihugu aba umunyagitugu kandi ugiye ku butegetsi wese akura yishyira udashyize abanyenduga ashyiraho abakiga udashyize abakiga aza agafata ubutegetsi kandi nayo Repubulika iza kurangwa aza agafata ubutegetsi agakora nk'ibyo Perezida Kagame arimo gukora ubu ngubu muri aka kanya turimo kuvuga mu myaka 20 amaze ku butegetsi
mu byukuri igihugu cyacu cyageze ku byago bitandukanye muri iyo byago cyahuye nabyo ni ukuba nta butabera igihugu cyabonye na n'ubu nta abanyarwanda nta butabera bahawe nyabwo nuvuga butabogamye mu byago cyagushije nta burenganzira bw'ikiremwamuntu buba iwacu nta kwishyura ukizana kwa buri muntu nta demokarasi yabaye ikintu kitemewe gukandagira mu Rwanda amatora kuba perezida umuntu kuba perezida wa Repubulika ngo Kagame aje yitoza inshuro zingahe atsinda byitwa ko atsinze ariko mu by'ukuri nta n'amajwi yabonye atuma atsinda ahubwo ayiha ku ruhembe rw'umuheto akoresheje ingabo n'abapolisi nk'ibikoresho by'iterabwoba ku baturage kugira ngo we amajwi bamudeklara bose baruce barumire Repubulika yavaho kuva Repubulika yajyaho muri mirongo itandatu kuri 28 z'ukwa mbere 1961 kugeza uyu munsi yaranzwe na kudeta iyo ni system turimo kuvuga mbi itakwiriye kuba iri mu Rwanda itakwiriye kuba iyoborerwamo abanyarwanda system ya Repubulika kuri 28 habaye kudeta y'igitarama muri 1993 haba kudeta yakorewe Kayibanda ayikorewe na Habyarimana muri 1994 tariki 6 z'ukwezi kwa kane Habyarimana yakoreye kudeta nabo bari bamaze kubona amasezerano ya Arusha aribo FPR Perezida Kagame aramwica yari kudeta nubwo abihakana ariko ntagashobora azarwana n'ukuri n'abariya ba Emil Gafrit arimo gushimuta muri Kenya niba yanamwishe ntitubizi ariko uko kuri Emil Gafrit yashatse gutanga kujyanga kushyikiza abacamanza baba Fransa nibutse abumva radio Nyabutatu ko Emil Gafrit twabanye mu basirikare barinda Kagame kuva mu ishyamba kandi tukababwiye uburyo indege ya Perezida Habyarimana yarashwe uburyo n'abayirashe aribo Frank Nziza na Hakizimana Eric bahembwa na Minisiteri y'Ingabo bakiri mu basirikare barinda Kagame bari mu cyo bita Republican Guard ku Kacyiru i Kigali bityo kuba umuntu nka Emil Gafrit yashimuswe yaba wenda yanishwe n'urugero ntibizabuza ukuri kujya ahagaragara kuko abasirikare amagana n'amagana bazi uko Habyarimana apfuye kandi biteguye kuzavuga ukuri baba bakiri kumwe na Kagame bari kumwe nawe uyu munsi ejo bazamuvaho nk'uko natwe twari kumwe nawe tukamuvaho impamvu zatumye tutandukanya nawe ntaho zagiye n'abatarazibona baraza kuzibona kandi baza gufata umwanzuro wa kigabo wo kwitandukanya na Kagame. Now, icyo dushaka kuvuga hano kuri insanganyamatsiko y'uyu munsi nuko mu by'ukuri ikiranga sisteme y'imitegekere mibi amini sisteme mbi mu gihugu cyacu nuko iyi sisteme iriho ya Repubulika ituma umukuru w'igihugu aba umunyagitugu ku buryo tugeze aho Perezida Kagame icyo ashigaje ni ukujya kuri defensive kuvuga ati ndagumana nte ubutegetsi nibura nzabusazireho ninde munyarwanda wumva ko Perezida Kagame ashobora kurekura ubutegetsi mu Rwanda binyuze muri demokarasi binyuze mu mahoro aziko ubucamanza bumukanuriye amaso butegereje ko immunite ni ukuvuga ngo ubudahangarwa bw'uko ari umukuru w'igihugu abushyira hasi agashyizwa ubucamanza akabazwa uruhare rwe muri jenoside yakorewe abatutsi akabazwa ibyaha yakoreye ababyeyi bohereje abana babo ku ntambara bajya gutabara abatutsi 1994 akabashyira ku biti akabarasa akabazwa ibyaha byo kuhanura indege ya Perezida Habyarimana akicisha nkana abatutsi barenga miliyoni bari mu gihugu imbere akabazwa ibyaha by'ukuntu yishe abahutu mu gihugu cyose abamagaza manama abatera inkota bakubita ubufuni abatwika imirambo yabo akabazwa ibyaha na n'ubu akirimo gukora
by'imirambo ireremba iva mu Rwanda ijya muri Rweru aba yakubise ubufuni akabazwa ibyaha by'abanyarwanda bicyo ikibeho ibihumbi n'ibihumbi b'abahutu akabazwa ibyaha byitwa ko bishobora kwitwa genocide byo yakoreye muri Congo aho ibihumbi n'ibihumbi by'abahutu yabitsembeye mu nkambi za Mugunga za Katare ya mbere n'iya kabiri akaba kwikana za Mbandaka n'ahandi hose. Ni gute umuprezida nk'uwo cyangwa se umuntu nk'agamba abantu bicara bavuga bati noneho umwaka ukurikira ngo azavaho? Kuki mutibaza impamvu arimo kugura za misile akagura missile nk'iri yaherutse kugura TL-50 mu Bushinwa igura amafaranga angana hafi na bije y'u Rwanda yose? Azi neza ko mu Rwanda abaturage barya rimwe ku munsi batazi yuko nejo bizashoboka ko babona icyo barya, none akaba arimo ategura intambara yo kugira ngo yongere yicishe abanyarwanda b'abatutsi b'abahutu bangana cyangwa se baruta abo yishe muri 1994? Ni gute abanyarwanda bagomba kuvayo bakarebera bakajya mukomera amashyi gusa? Ese banamusize no muri icyo gihugu bakagisigaramo wenyine tukareba abo azicaho bazaturuka? Ubu noneho ngo arimo kubwiriza abana kujya mu gisirikare, none se abo twatabaranye muri 1990 n'ibihumbi yabanje agasobanurira ababyeyi babo urwo bapfuye, yabanje akabwira ababyeyi babo yuko abo twatabaranye muri za 1990 mu nkotanyi tuzi ko ngo tuje kubohora igihugu no gucyura ababyeyi bacu akabamarira ku gafuni abahonda ubufuni, ubu akavuga ko bose baguye ku rugamba. Ni bangahe baguye ku rugamba? Ni bangahe yakubise ubufuni? Icyo ngicyo ni ikintu abanyarwanda bagomba kumenya mbere yuko bamuha abandi bana bo kujya gupfa kumupfira. Ese ko abanyarwanda ari abanyabwenge banatekereza ziriya misile izi ntambara arimo gutegura yanga kumvikana n'abanyagihugu kugira ngo amahoro atahe ibazo bikemuke n'amaraso amenetse? Ziri mu nyungu z'abanyarwanda? Hari abanyarwanda barimo kumutuma gushoza izo ngamba? Ese izi mbunda agura muri baza ko azigura kugira ngo arinde u Rwanda cyangwa se arinde umutekano w'igihugu, cyangwa arazigura kugira ngo atere ubwoba abana impindu y'amatwara yumva yuko ngo byamufasha gusazira ku butegetsi atabajijwe amahano yakoreye u Rwanda? Ibi ngibi arimo gukora byo kuza gushimuta nk'uko yabigenje undashimuta Emile Gafirita muri Kenya, nk'uko yabigenje arasa ba General Kayumba inshuro zingahe yica Koneri Karegeya, ashimuta ba Lieutenant Yoweri Mutabazi, muri baza yuko abikora ku nyungu z'u Rwanda? Hari umunyarwanda umutuma ngo ugende ushimutira aba? Cyangwa se ibyo muri baza yuko abanyarwanda bose abikora yabagishije inama? Abo bana b'u Rwanda akomeje kugira gutyo garagura gutyo arabikora ku nyungu ze bwite, we Perezida Kagame, Nyiramongi na Cyomoro n'ubwo n'abana be? Icyo dushaka kuvuga ni uko ni ngombwa yuko abanyarwanda bamenya yuko ntawe Kagame aharanira, araharanira kutabazwa amaraso y'abanyarwanda y'abatutsi n'abahutu yakarabye. Ni igihe rero ni iki kugira ngo abahutu n'abatutsi bahumuke amaso? Ikindi abanyarwanda nk'uko umuyobozi w'ihuriro yabivuze Bwana Joseph Mutarambirwa, abanyarwanda bagomba guhumuka amaso ntibagendeye mu Kigali nk'icyo natwe twese twagendeye muri za 1990 tukajya inyuma y'umuntu nka Perezida Kagame tuzi ko wenda azaba umuti ariko akaza kubera abantu bose amenyo ya ruguru akabahagama, nabo bari kumwe ubu ba muri ruhande ni ibikange, ugasanga abajenero bavuga batitira
babara magambo bavuga bati ndavugiri baranchu mutwe baramfunga barakora iki ugasanga bose babaye bikanje babaye ingaruzwa muheto y'umuntu umwe nuvuga ngo aho gusanga generals n'abanyepolitiki batandukanye bakora igihugu usanga ari abakozi b'umuntu umwe wigize igihanganye mu gihugu akigira umuterabwoba ku buryo bose usanga arabahamuye akababibamo urwikekwe. Iki ni ikintu abantu bagomba gusobanukirwa. So ni muri iyo context mu ijambo rimwe nshobora kuvuga nti Abanyarwanda bagomba kuba maso bakamenya ko batagomba kujya inyuma y'umuntu uwo ari we wese nubwo yabwira ko ahindu ngo hane impinduro amatwara ahubwo bajya inyuma y'ibitekerezo bye bajya inyuma yo guharanira system y'imiyoborere aho kugira ngo uharanire umuntu kubwira ngo uri yavuyeho nge nkajyaho nakora neza yewe na Kayibanda ajyo yavuga ko azakora neza ayo kubara system yakoreyemo byatumye igeze igihe akifuza guhindura itegeko nshinga nk'uko na Kagame arimo kugenda abwira abantu ngo bavuge ko ngo akwiye gukomeza ngo niwe kamara mu Rwanda nk'uko agenda kuri izo propaganda aho agiye gukora amanama akabateguye abantu bari buvuge ko ngo akwiye kwiyongeza manda itegeko nshinga ngo bakarihindura ni nako byagenze ku bwa Kayibanda ariko wamukoreye kudeta nawe yaje avuga ati ndavuga Habyarimana ati jyewe ndakora ibitangaza ahageze uko byamugendekeye nta utabizi mu by'ukuri ntago aba bahutu n'abatutsi babaye abanyepolitiki bakora igihugu cyacu bananizwa nuko ari kamere yabo gusa bananizwa na system y'imiyoborere system ituma usanga umuntu ahabwa icyo twita absolute power pouvoir absolu ugasanga yicagakiza ugasanga ntaciyumva nk'umuntu usanzwe ugasanga ari yumva ko ari cyakabiri kumana urumva iki ni ikintu gisebeje gikabije ikibazo iba ibyo byanabaga ntibisoze amaraso y'inzira karengane y'abahutu n'abatutsi ameneka usanga bangara iryo no ku isi bahunga igihugu cyabo niyo mpamvu tuvuga tuti twebwe ntabwo duharanira ko system ya FPL ivaho na Kagame akavaho duharanira ko na system ya Republika igomba kuvaho hakajyaho hakageragezwa system y'ubwami bugenda kutegeka kushinga iyo yaharaniwe n'abakurambere bacu abahutu n'abatutsi barimo nk'amashyaka ya RDL n'ishyaka rya Aprosoma n'ishyaka rya Parmehutu na bamwe muri inari ibyo twababwiye ko tubifitiye proof zigaragaza ko atari twambe duranye system ubwami bugenda kutegeka kushinga nubwo nabo baje kunanizwa n'intagondwa zari ku butegetsi icyo gihe nasabaga Bwana Joseph umutarambirwa ko yadufasha mu magambo nk'abiri gusa kuko iminota irarangiye kugira ngo agire ubutumwa yatanga busoza ikiganiro cy'uyu munsi icyo dushaka ni uko asigiwe mu butegetsi aba umukozi w'abanyarwanda abanyarwanda bakaba bamufitiye akazi gratuite ibyo uzakora ni ibi hanyuma akabikora yabinanirwa bakamukuraho agomba kuba umukozi w'abanyarwanda kuko nibo bamuhemba ibyo ni byo dushaka ubundi igihe bigenze gutyo ni ukuvuga ko tuzabona abategetsi beza kuko nitwe tuzaba tubahanze amaso tubashyiraho uko dushatse kandi tubakuraho uko dushatse atari bo baza kuza kutumerera nabi muri iyi sisitemu rero umuntu ntabwo ariwe uza wigira akagarara sisitemu biri aho ngaho ikamutegeka ibyo agomba gukora ku buryo nta muntu rwose dushyigikiye nta muntu turarwanya sisitemu mbi igomba kuvaho hakaza sisitemu nziza abagiyeho bose bakaba ari beza kuko bashobora guhindurwa niyo baramutse bitwaye nabi rwose nk'aho mvugiye ahangaha icyo gihe abanyarwanda bazaba bamerewe neza kuko abategetsi bazaba ari abakozi b'abaturage bazaba ari abakozi
umunyarwanda umunyarwanda ashobora kuza akavuga ati ha niwe mfite ibitekerezo byiza noneho bakamushyiraho bakurikije ibitekerezo bye amashyaka agategeka akurikije ibitekerezo byayo ntihagihugu ubu ni uko ngo nyanaka ngo yavukanye imbuto imbuto ntacyo zivuze naho waravukanye ikigega cyuzuye amasaka ntabwo ibyo ngibyo biguhesha uburenganzira bwo kuza gushyira abanyarwanda kunyuza ku nguyi no gukubitwa no gufatwa gukorerwa ibyifundo ikorera imivuzo icyangombwa ni uko uyu mutegetsi ugiyeho abanyarwanda babaze ko bafite ubushobozi bwo kumubwira bati ibyo ushinzwe n'ibi nubikora nta kibazo utabikora imbwa zirakuriye tuzagukura byari bizaba birangiye ni uko nguko ibintu bigomba kugenda ariko byose bigakorwa mu mahoro nta maraso urakoze cyane bwana Joseph Mutarambirwa hari umuntu wenda mbere ko tuzobana umuntu utwandikira tubwira ati mwibutse abumva radiyo inyabutatu ko bimwe mu byabujije amahoro muri za 59 bigatuma abantu batwikirwa abatutsi bameneshwa bari mu gihugu byari ukwanga gusangira ubutegetsi byaturutse ku gatsiko k'abiru n'uwahoze ari umwami bari ku butegetsi icyo gihe nanone bikaba byaturutse ku bwicanya ku gatsiko kakoreye bamwe mu bahutu n'abatutsi basabaga yuko hajyaho système de monarchie constitutionnelle ikindi kintu ubwami bugenewe gutegeka ishinga kimwe nanone akomeje agira ati no muri 94 kugira ngo amaraso y'inzirakarengane ibihumbi n'ibihumbi ameneke ikibazo cyabaye kwanga gusangira ubutegetsi nk'uko amasezerano ya Arusha yari yabiteganyije Habyarimana akabisinyira nyuma Kagame akaza kwemeza yuko agomba kurasa Habyarimana kugira ngo igihugu gifate ku ruhembe rw'umuheto kuko amaraso y'abari mu gihugu imbere yari azi neza ko agomba kumeneka ntacyo yari amubwiye kuko we icyo yari ashyize imbere cyari ugufata ubutegetsi kandi akabufata ntawe abusangiye nawe nk'uko amasezerano ya Arusha yabivugaga ahubwo akaba ari we ugenera uwashatse uwadashatse akamwirukana ni mu rwego rero yaje kugira ibitambo abatutsi bari mu gihugu imbere no kubagira ikiraro cyo kugera ku butegetsi tubasezerera bumva radiyo inyabutatu tubamenyesha yuko tuzaba turi kumwe na mu butaha ku wa gatandatu w'icyumweru gitaha nimugoroba mu Rwanda guhera saa 12 kugera saa 1 z'ikigoroba mugire Imana yari jyewe Jackson Munyeragwe na n'umuyobozi w'inyabutatu RPRK bwana Joseph Mutarambirwa.